Burya no ku munota wa nyuma umuntu aba akibasha gutekereza no kuvuga, akaba yagira icyo atangaza. Uyu munsi nkubwira amagambo amwe n'amwe abasitari bakomeye bagiye bavuga ku munota wa nyuma mbere y'uko bashiramo umwuka. Mahatma Gandhi yaravuze ati: "Ram Ram", bivuga Imana Imana. Umwicanyi ruharwa mwese muzi, Adolf Hitler, yaravuze ati: "Nakoze ikosa." Naho Paul Walker mwese muzi muri filime yaravuze ati: "Mureke tugende dutware imodoka gato." Naho Charlie Chaplin umenyekanye mu gutera urwenya, ajya gupfa yaravuze ati: "Kubera iki? Nyuma ya byose, byose ni ibye." Naho Bob Marley umenyekanye muri reggae yaravuze: "Amafaranga ntabwo yagura ubuzima." Naho Tupac wamenyekanye muri hip hop ajya gupfa yabwiye wari umurasha ati: "You." Umuhanga mu buvumbuzi bwa physique Thomas Edison ajya gupfa yaravuze ati: "Hakurya hano ni heza." Naho Albert Einstein, umuhanga w'ibihe byose, mu gupfa kwe yaravuze ati: "Byose narabikoze, nakoze uruhare rwanjye, ni igihe cyanjye cyo kugenda." Albert Einstein asezera gutyo. Reka mbashimire ko mu iki kiganiro cya mbere. Njye ndi Shema Jean Luc, murakoze.